mpamvu n'imwe ubutegetsi bwa FPR bwakagombye gutuma u Rwanda ruterwa amacumu au niveau international kubera Congo ni ikibazo rwose harimo ubushake gishobora kurangirwa kurangiza neza kandi tugakuramo inyungu z'igihe kirekire tukubaka igihugu cyacu neza kuko hari ibintu rimwe na rimwe ubuyobozi bukora ntabwo ari bukibakora biriya nibyo binantera nyine kwandika izo nyandiko nubwo batabyumva ariko nibura mba nabishyize kuri place publique ntavuga nti twari dukwiye gukosora ibintu bikajya muri ubu buryo mpamvu nyine muri iyo nyandiko navuze nti nubwo u Rwanda ruvuga Congo ngo ni ikubure mu nzu yabo ese twebwe mu nzu yacu nk'abanyarwanda inzu yacu irakubuye ntabwo ikubuye kuko ubwo ni umubare w'impunzi nureba hari kuri website ya Okapi n'iriya radio ya UN muri Congo usanga hari inama wenda abantu bize hari inama izaba hagati y'u Rwanda na Congo na HCR kugira ngo barebe impunzi uko zacurwa no kumurenga izaba mu kwezi gutaha ugasanga impunzi u Rwanda rufite zaba muri Congo n'umuntu 81 ariko Congo yo ifite 200 birenga by'abanyarwanda no kumva Congo ni 245 urumva rero u Rwanda ntabwo rwabwira Congo ngo kuburi wawe nguye impunzi zawe kandi u Rwanda rwo rufite impunzi nkeya ugeranyije na Congo ifite impunzi z'abanyarwanda bafite no kurumva ntabwo tujya kubwira ni bya bindi muri Bibiliya ya Yesu yabwiye abantu ati mbere yo kujya gutokora ijisho rya mugenzi wawe ubanzure w'umugogo uri mu jisho ryawe niyo mpamvu uvuga twe nk'abanyarwanda tubanze turebe umugogo dufite mu jisho ryacu rurangana iki mbere yo kujya kureba umugogo wo muri Congo none se muri Congo turanenga Congo ngo dufite ikibazo cy'ubuyobozi natwe dufite ikibazo kuki dufite impunzi hanze dufite ikibazo cy'impunzi hanze kandi noneho atari impunzi gusa hari za politiki hari n'izo zafashe n'intwaro nubwo kuba dufite abanyarwanda bakorera politiki hanze nuko hari ikibazo muri politiki imbere mu gihugu ikibazo kiri muri politiki imbere mu gihugu iteka mbwira abantu ntubwange ndi ikimenyetso cy'icyo kibazo cya politiki iri mu gihugu kuba dufite itegeko nshinga ryemera amashyaka umuntu akaba yashobora gushyiramo ishyaka ntibabyemere abantu bakabafata bakabafunga ubu dufite abantu 9 badarufumurizi bakunze mu kubera ko basomye igitabo bakakijyaho impaka igitabo kirimo ibintu bisanzwe ushobora gusoma n'ibitabo byinshi kuko kiriya gitabo bakivuze kuri yakunze ibindi bitabo byinshi birimo biriya bintu uriya mu kiriya cya Blueprint for Revolution ntabwo ari cyo gitabo cya mbere kivuga kiti mbese abantu bahana uburenganzira bwabo gute bakora iki ni be bikorwa bakora ni ikintu umuntu wese uri muri politiki ntekereza ajya asomye utari muri politiki ni ibitabo umuntu asanga ahantu hose kuba abantu bashobora kwicara bagasoma igitabo nk'icyo hanyuma ubu kamaze imyaka 2 muri gereza bataranaburanishwa nuko iyo ni disordre iri muri politiki mu gihugu cyacu igomba gukosorwa nuko ntabwo twajya kureba muri Congo ngo tujye Congo isomo kandi natwe iwacu tugifite ibintu bya desordre nyine bituma izo mpunzi ndetse za mpunzi zituma dukunda no gushyirwa no mu majwi niyo mpamvu nakoze iyo nyandiko nuko ndi umunyarwandakazi iyo bakoze raporo bakubwira ngo u Rwanda muri Congo nirwo rurimo gukora ibindi nshya ntabwo ariko kuki twemera ko bahora badutera amacumu njyewe ni naho hantu bijya bintangaza ubundi ubutegetsi bwa FPR bukunda rwose gushimagizwa ntabwo numva impamvu bukora ibikorwa au niveau international bituma igihugu cyacu kigawa muri buriya buryo bakaturega kwiba bakaturega kwica bakaturega gushyigikira umutwe kuki ibyo bintu tubyemera kandi hari uburyo ibyo bintu bishobora gukosorwa bigakorwa neza birashoboka ko impunzi zo mu Rwanda nk'uko nabivuze mu kanya zishobora kuganirizwa mu nyungu zo kubaka umutekano urambye icyo kibazo cy'impunzi zikarangira iyo bari muri ibyo biganiro cyari cyagihe cy'abacengezi urumva bagiye cy'abacengezi urumva bari leta yari yamaze kubona ko impunzi ikibazo cy'impunzi kitarangiye uko byagenda kose a long terme ndoko mu by'igihe kirekire bizatera ikibazo reba rero kugira uganira 1998 bavuga bati tugomba gukora kuri ikibazo cy'impunzi kirangira uyu munsi icyo kibazo cy'impunzi ntabwo cyarangiye uyu munsi icyo kibazo cy'impunzi nicyo nyine cyaduteye ibibazo n'u Burundi nicyo cyaduteye ibibazo n'u Bugande nicyo giteye uyu munsi ibibazo n'u Rwanda niba bavuga nti dukwiriye gushaka icyo kibazo cy'impunzi umuti kuko ari ikibazo twabonye kuva 1998 ni ikibazo ubutegetsi bwa Perezida Kagame bwabonye kuva bagera FPR yagera ku butegetsi mu Rwanda kandi nabo kubera ko baje ari abantu bari bavuye mu buhungiro bazi nyine ko iyo uri impunzi ukaba uri igihugu ukaba ufite impunzi hanze nta mahoro arambye ushobora kugira byanze bikunze umunsi umwe cyangwa undi izo mpunzi zishobora gutaha hari za manevure nyinshi zakoze ubuyobozi bwagenda bukora ibintu bya lobbying baravuga ngo nta mpunzi zigihari ariko biriya bya lobbying ntabwo byarangije ikibazo no lobbying icyo byakoze ndavuga ngo bagakora declaration ngo nta mpunzi zigihari ariko impunzi muracyahari hirya no hino ndetse no muri iyo nyandiko urimo uvuga
ngera nta kuri nkavuga nti hari n'izindi mpunzi ziri mu bihugu by'i Burayi ziri mu bihugu bya Amerika ziri mu bindi bihugu hirya no muri Afurika nihashakirwa ikibazo kimwe ibyo bibazo birangira ibyo bibazo rero nta bishobora kurangira nuko hagomba kwicara hakaba ibiganiro hari ikintu nkunze gusobanura kuko nabonye bavuga abantu banyataka kenshi nuko bitagomba kubatekereza muri negosiyasiyo nuko bakunda abantu bashaka kuvuga bati turagabana imyanya ariko ntekereza ko ibiganiro bikenewe uyu munsi mu Banyarwanda kubera ko muri izo mpunzi dufite hari impunzi zisanzwe rwose zikorera ubucuruzi zikora ubuzima busanzwe ariko n'impunzi ziri hanze dufitemo abakora politiki ndetse harimo n'iyo n'uwo mutwe wa FDLR ndetse na FNL u Rwanda rero rwavuga ati abo bantu nabo baratunze amahoro ni ukuvuga ko hakenewe ibiganiro byo kuvuga abo bantu nibo barafashe imbunda bafite ikibazo niba abantu barishemo gukorera politiki hanze hari ikibazo rero ku gikenewe ni iki leta ni icyo rivuga iti mwebwe mwafashe imbunda cyangwa mushaka gukora politiki ibyo mutunenga n'iki cyo munenga politiki yacu ni iki cyatuma mwemera kuza gukora politiki mu Rwanda izo rero bitandukanye na negosiyasiyo yo kuvuga ngo abantu baricara bavuga ngo turagabana imyanya ariko ntekereza ko icyo abantu bakora politiki bari hanze bakeneye ni urubuga rwo kuza bagakoramo politiki nta nkomyi bagakora nk'uko itegeko nshinga ribibemerera urwo rubuga rero kugira ngo ruboneke ni uko leta yemera kuvuga iti mbese ikintu cyabaha ihumure ni ikihe cyatuma mutambukaza mugakora politiki mu gihugu mwebwe se mufite intwaro ni iki cyabaha ihumure mukarambika intwaro hasi mukaza mu gihugu niba mushaka gukora politiki abashaka gukora politiki bakayikora abashaka gucuruza bakabukora ibiganiro mvuga ni ibyo nuko ntabwo ari kujya abantu bavuga ngo tubicaye tujye kugabana imyanya ariko nibatangira urubuga abantu baze bajye kuganira bashobora kujya kuganiriza abantu aho bari bakabaganiriza aho bari bakababwira bati twebwe impungenge dufite n'izi kuko iyo ni etape ya mbere ikenewe yo kugira ngo ubuyobozi bw'igihugu cyacu bumve ko bukeneye gusanga impunzi hanyuma bakaganira bakavuga ikibazo cy'umuturage kuko kujya hariya nk'ejo ejo bundi muri abo bantu banyataka nabonye nk'umudahoro mudepite ukunda kunyibasira cyane witwa Germaine mukabariza noneho Germaine ni umuntu wize amategeko ni umuntu w'umudepite rero nuko ari kuvuga ngo ariko ngo uravuga impunzi ngo kandi impunzi ngo zavuyeho ngo kubera ko habayeho ibiraniro byo kuvuga ngo nta mpunzi zikiroze mu Rwanda kandi impunzi zihari koko hari ibintu njya mbwira abo bafanatisime b'ubuyobozi abantu babogeza nk'abageze umupira ubuzima bw'igihugu ni ikintu gikomeye cyane ntabwo ari ikintu abantu bagomba gukeneraho ngo ugeze nk'uwogeze umupira ukaba uzi ukuri kwicara umudepite wize n'amategeko azi neza ko nubwo icyo cyemezo cyafashwe muri honi kubera za rubingi zakozwe ntabwo ikibazo cy'impunzi cyarangiye dore tujye tumenya ubuzima bw'igihugu ni ikintu gikomeye tutagomba gufata nk'abogeza umupira w'igihugu abogeza umupira w'amaguru cyangwa basikete cyangwa ni ikintu gikomeye aba ari ubuzima bw'abantu niyo mpamvu tuba tugomba kuba tuvuga tuti iki cyemezo cyarafashwe twakoze za robingi dutanga amafaranga dukora robingi muri uwo nicyo kintu baragikora ariko nta gihugu na kimwe cyavuze ngo izo mpunzi zimara zisezerewe impunzi ziracyahari hakorwa iki nubwo tujye mu kuri kw'ibintu turebe la realite de chose nubwo tugenda tuvuge tuti impunzi ziracyahari iki cyenewe ni iki ziriya mpunzi kuki zikorera politiki hanze barakuki bafashe intwaro njye numvaga ubwo barashyizeho na minisiteri y'ubumwe yaragombaga kuba imwe mu nshingano zayo no kuvuga iti mu bumwe bw'abanyarwanda hari abari mu gihugu ariko n'abanyarwanda tudafite bari hanze y'igihugu turabegera dute turabaganiriza dute kugira ngo bumve ko nabo bari muri icyo gihugu njye nibyo nifuza gukora nibyo nifuza twakagombye gukora u Rwanda ngo ntirukwiye gutokora Kongo rwirengagije umugogo uri mu jisho ryarwo aya ni amagambo Ingabire Umuhoza Ivu yavugiye mu kiganiro yagiranye na Serge Ndayizeye ubwo yari kuri radio Rukwiza Muha itahuka y'ibigarasha ubwo yemezaga ko u Rwanda rukwiye kwigira kuri Kongo isomo ry'imiyoborere myiza tugiye gukomoza nyirizina ku magambo nawe ubwawe watangiye wirebera uniyumvira Ivu ayasubiramo mu kiganiro yagiranye n'uwo munyamakuru nongeye kuguha ikaze reka tudatinze rero tuve imuzi n'imuzingo ibikubiye muri icyo kiganiro twumvise amagambo mabasohoka mu kanwa ka Vigitwari ariko ubwo si ubuswa gusa ahubwo ni ubusazi nta wakwirirwa atanga ingero zerekana intambwe idasubira inyuma u Rwanda rwateye mu miyoborere myiza nizerekana ko ubutegetsi bwa Kongo ahubwo busa n'ubutariho ku buryo no kubuzahura bizagorana ibyegeranyo by'abahanga kuri iyi ngingo ntawabijyaho impaka uretse Ivu wemeza ko u Rwanda mu by'ukuri ari rwo ruri inyuma ya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ni Ivu rero wemeza ko umuravumba uryoherera kurusha ubuki icyakora cyo byose biterwa n'akanwa wasanga akanwa ka Ivu ko
kumva neza ko umuravumba uryoherera kurusha ubuki. Ikiganiro cya Ivurero na Serije Ndayizeye cyabaye nko kwibaza ukisubiza cyangwa se kwikira igitugaseka kuko bombi basangiye imyumvire icuramye, mbese kwabaye nko kuganira mu buyobere. Ka tugaruke rero ku ngingo batinzeho zerekeye imiterere iciriritse ku birego bashinja ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda. Ivu yemeza ko ntacyo u Rwanda rwakoze ngo rucyure impunzi. Uyu mugore uhora ashakisha uko yatuka icebe ry'inka yirengagiza intumwa zitabarika u Rwanda rwohereje mu nkambi z'impunzi z'abanyarwanda mu bihugu byinshi, intego ari ugushishikariza gutaha izo mpunzi. Ni mu bagiye muri ubwo butumwa twavuga nka nyakwigendera General Gatsinzi Mariseri, Madamu Aloysia Iyumba, Madamu Serahine, Honorable Senateri Iyamuremye Auguste n'abandi benshi cyane ntarondora muri iyi nkuru yacu. Intumwa zihitiwemo n'impunzi ubwazo nazo zaje hano mu gihugu cy'u Rwanda inshuro tabarani mu kiswe Kamandisi, zisubira mu bihugu byazakiriye gutanga ubutumwa bwo gutaha, kandi abenshi barabyumvise bataha mu Rwagasabo. Aho umuryango w'abibumbye ufatiye umwanzuro ko nta munyarwanda ugomba gukomeza kwitwa impunzi kuko nta mpamvu n'imwe yagaragaza icyatumye izo mpunzi zidataha, Leta y'u Rwanda ifatanyije n'ishami ry'umuryango ryita ku mpunzi, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi UNHCR ndetse n'ibihugu byakiriye impunzi z'abanyarwanda bashyizeho umukono ku masezerano agamije gufasha impunzi gutaha ku bushake, ababyifuza bakagumaho bari ariko nanone bafite uburenganzira bwo gusura u Rwanda cyangwa se bakagumayo batitwa impunzi ahubwo barahawe ubwenegihugu bw'ibihugu barimo. Ababarirwa muri za miliyoni eshatu bamaze gutaha kandi baratekanye mu rwababyaye kuri ubu bari gufatanya n'abandi kurwubaka. Aha rero turakomeza kugenda twibaza ibibazo bitandukanye Ivu yagiye ateza muri icyo kiganiro. Ese aba bantu baremye imitwe yitwaje intwaro bakomeza kwitwa impunzi nk'uko ingabira bishaka cyangwa se turabita abagamije ahubwo gukomeza guhungabanya umutekano w'igihugu? Ivu agaruka cyane cyane ku Banyarwanda bakiri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse akinavugira ko hari n'abandi bari mu mitwe yitwaje intwaro nka FDR n'indi. Abo rero nibasabira gushyikirana n'u Rwanda mbere yo gutaha rukabemera urubuga rwo gukorera politiki hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo narwo rugatangwa kuri abo bicanyi. Iby'ubutabera Ingabire Victoire cyangwa se Ivu byo nta nubwo bikozwa kuko yemeza ko abo bantu bitirirwa ingengabitekerezo ya genocide n'ibindi byaha kandi ngo ni abatagatifu. Uretse ko Ivu anirengagiza nkana ko hari abahoze muri FDR n'indi mitwe yitwaje intwaro bahisemo kuzishyira hasi bagataha, ntaranasobanura imbogamizi u Rwanda rwashyizeho zabujije ababyifuza kugaruka mu gihugu cyabo ku neza, ahubwo ni muri bwa buswa bwe twavuze haruguru arivuguruza akemeza ko abatashye babayeho neza kimwe n'abandi batura Rwanda. Ivu cyangwa se Ingabire Victoire yemeza ko nyirabayazana w'ibibazo by'umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari u Rwanda. Uretse ko no muri icyo kiganiro kuri Rukwiza Muha Itahuka, Ivu yananditse inyandiko nyinshi zirimo amateshwa abayoboke be bakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga, aho yemeza ko ubwo u Rwanda rwasenyaga inkambi z'interahamwe muri Kongo mu mwaka w'1996 ngo ni nabwo umutekano muke muri Kongo watangiye, nyamara akirengagiza ibyegeranyo bya Leta ya Kongo ubwabyo ibyavuzwe n'abanyepolitiki bo muri Kongo nka Etienne Tshisekedi se wa Perezida Tshisekedi Tshilombo, ibyatangajwe na Roni n'indi miryango yifashishije impunzi z'abanyarwanda, byose byerekana ko kuba impunzi z'abanyarwanda ziganjemo abari bamaze kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi zarinjiye igihiriri muri Zaire ariyo Kongo ya none, aribwo umutekano wa Kongo warutangiye inzira y'umusaraba. Abo banyarwanda barimo abasirikare, abajandarume, interahamwe, impuzamugambi n'abandi bagizi ba nabutabonera izina binjiranye muri Kongo intwaro zabo maze ubugome bari bavanye mu gihugu cy'u Rwanda babukoresha mu kwica no gusahura abanyekongo, gusambanya abagore ku ngufu no kubibaha ingengabitekerezo ya genocide yibasiye abatutsi b'abanyekongo. Nguko rero ko ibihumbi
n'ibihombagiza by'abanyekongo byatangiye guhungira mu bihugu by'ibituranyi n'ibihugu byo mu karere u Rwanda honyine kuri ubu hakaba habarizwa abasaga 180 bamaze imyaka isaga 20 yose bahunze icyo gihiriri cy'abicanyi bari binjiye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta gitangaje ariko kuba ivu yatagatifuza abicanyi bahungiye muri Kongo kuko ndibutsa ko yabaye umwe mu babaye abayobozi babo ubwo kwikubitiro yabagaho umukuru wa RDR ishyaka ry'impunzi ryari rigamije kugaruka gufata ubutegetsi mu Rwanda bagasoza ngo umugambi wabo wa genocide RDR rero nkibutsa ko ari nayo yaje kuvamo arire na FDLR y'uyu munsi kuri ivurero cyangwa se Ingabire Victoire ngo mu butegetsi bw'u Rwanda ngo hari akajagari cyangwa se désolé kabuza ngabantu gukora mu bwisanzure ni mu kiganiro nishimiye Serge Ndayizeye Ingabire Victoire yanagarutse ku ishyaka rye darufa umurinzi ngo kubera ko ritaremererwa gukora hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo biterwa na désolé cyangwa se akajagari mu butegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda ivo ntajya zirikana ko afite ubusembwa butamwemerera gushinga umutwe wa politiki kuko yahamwe n'ibyaha bikanamuhesha igihano cy'igifungo cy'imyaka 15 yose ese abo yita abayoboke be ngo bafunze bakwitwa bate abarwana shyaka bishyaka ritemewe n'amategeko twabita ngo iki ivu rero ntakozwa ibyihuriro ry'imitwe ya politiki mu Rwanda ngo kuko amashyaka ari muri iryo huriro akorera mu kwaha kwa FPR inkotanyi ese ko itegeko nshinga riteganya ko kujya muri iryo huriro atari itegeko ivu abyita ukwaha kwa FPR abikomoye kuki imitwe ya politiki iri muri iri huriro yakagombye kubaza ivu ikimutera kuyipfobya no kuyifata nk'abaringa reka noneho twongere tugaruke kuri aya magambo Ingabire Victoire yagarutseho ubwo yavugaga ko agiye kurwanya yivuye inyuma ibijyanye n'uko u Rwanda rwakakira abimukira bazaturuka mu Bwongereza u Rwanda rero rwagiranye amasezerano mu Bwongereza yo kwakira abimukira bajya muri kiriya gihugu mu buryo butemewe n'amategeko aya masezerano agamije kurokora ibihumbi by'abantu biyahura mu nzira zinzitane bajya mu Burayi rwihishwa abatabarika bo banahatakariza ubuzima leta y'Ubwongereza ijya gusaba u Rwanda kwakira abo bimukira nuko bwari bwasuzumye imiterere yarwo mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu n'imibereho rusange hano mu gihugu cy'u Rwanda ni nyuma yo gusura u Rwanda abategetsi b'Ubwongereza banyuranye batangaje ko nta makemwa kahubwo abo bimukira bazabaho neza kurusha naho bifuzaga guhungira ubuhamya bw'impunzi zavuye muri Libya, Congo, Eritrea, Afghanistan n'ahandi bwashimangiye ko nta mungenge n'imwe yakagombye kubuza abo bimukira kuza mu gihugu cy'u Rwanda ibi byose rero Ingabire Victoire nta bireba ahubwo yemeza ko ngo kuba u Rwanda rudacyura impunzi zarwo ngo ni ikimenyetso cy'uko rutakwakira abo bimukira ese ivu yigeze yumva hehe u Rwanda ruvuga ko u Rwanda ari nk'ikirahure cyuzuye amazi ku buryo nta munzi n'imwe yataha nk'uko ubutegetsi bwa MRND Ingabire Victoire na Serge Ndayizeye bakumbuye bwabivugaga Ingabire Victoire avuga ko ubukungu bw'u Rwanda butarwemerera ngo kwakira abo bimukira nyamara uretse ko we nabo babyumva kimwe ubumuntu bwabashizeho kwakira abo bimukira cyangwa se kwakira abari mu kaga si ubukire ahubwo n'umuti mutabara icyakora rero koko ibyo gutabara ivu ntiwabimubaza ibyazi neza ni ugutaba dore ko ari nabyo nyina yakoze ibutamwa twanzura rero cyangwa dusoza Ingabire ivu arasaba ko abajenosideri bahabwa ijambo mu Rwanda ibyakozwe mu gucyura impunzi kuri we ngo ntibihagije hari nayo mpamvu ashishikariza impunzi cyane cyane izo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi Kongo kutazemera ko HCR ibacyura ku neza ngo bazabanze bayisabe gutegeka u Rwanda kubaho ubwisanzure mu gukora politiki ariko se koko imyaka uyu mugore amaze mu gihugu cy'u Rwanda naramenya ko ubuyobozi bwarwo budakorera abaturage ibyiza kubera ko bwabisabwe n'abandi
gusa rero niba yumva ko iyo HCR izategeka ku Rwanda gushyira ubutegetsi mu biganza bijejeta maraso ntacyo mwijeje abahisemo gupfira mu mashyamba ya Kongo kubazataha barwana Ingabire arabashuka arirenza imireti arinywera imivinyo ageretse akaguru ku kandi umutekano ni wose aratuje aratekanye mu rwa Gasabo namwe ngo muramurwanirira mwavuye mu buyobera k'inzira ikiri nyabagendwa